arangije jyewe nsigara niryamiye, arangije araza yasinze akazajya najya kuryama akazajya akubita urugi, yarangiza nakanga gukingura akavuga ngo agiye kuruca ngo ubundi ngo anyisangire. Ndangije ndakingura natazi ibyo ashaka, ndangije ndakingura arambwira ngo ninjire hariya mu cyumba cye, ndahinjira arangije arambwira ngo ninkuremo imyenda yose nambaye, arangije mfite ubwoba nshaka gutakaba ahita mfata umuntu aravuga ngo nimbivuga ngo arahita anyica, kuko imbere yiwe habaga hari ikoroshi n'ubudodo, akavuga ngo azajya ngamwika ngo nimbivuga. Arangije aravuga ngo nindyame, ndaryama mfite ubwoba, nkazajya nitira ankubita iki, ndangije bita nkazajya ndyama ankubita akazajya ankorera ihohoterwa. Ubundi byarangiza agahita ashaka gufata icyuma ngo nibyanga ngo aranyica. Buri munsi akazajya abinkorera, nabibwira najya kubibwira mu rugo najya kubibwira bashangaza agasiga nkingiranye. Agasiga gukingiranye impore. Briella ni umwana w'umukobwa uherereye mu murenge wa Gikonko, akagari ka Mbogo. Yafashwe ku ngufu na se afite imyaka 8 kugeza agejeje imyaka 14. Niba mubyumva neza, amaze imyaka 4 asambana na se, ise amuhohotera. Bivugwa ko kandi na nyina wabyaye uyu Briella nawe yafashwe ku ngufu afite imyaka 15 n'uyu mugabo nyine wakomeje gufata ku ngufu n'umwana we. Ariko ibi ngibi inzego z'umutekano ntacyo zabivuzeho, kuko babanye nk'umugore n'umugabo, bigeraho imibereho iza kunanira uyu mugore, aza gushaka imirimo mu mujyi wa Kigali, gukora akazi ko mu rugo. Aho yakoraga ntago yari azi umwana wasigaye mu rugo uko yasigaye amerewe. Uyu mwana yasigaye ari umugore wa se. Uyu mwana we nk'uko abyivugira mu majwi ye, akomeza avuga ko se yazaga yasinze cyane ko yari umudozi w'inkweto, afite ikoroshi, akamubwira ko naramuka bivuze azamutera ikoroshi akamwica cyangwa akamudoda umunwa. Iyo yajyaga mu kazi yasigaga amufungiranye. Reka dutangire twumve uko uyu mwana avuga ubuhamya bwe n'uko byamugendekeye. Witwa Tuyizere Daria? Nkaba uyu mwana ari umubereye mukuru wiwe. Yego. Mama we akaba ari mama wacu. Mama we ni mama wawe? Ni mama wacu. Okay. Ubwo ava inda imwe? Ava inda imwe na mama wacu. Yego, uri umwana we mbese ubwo uyu ni murumuna wawe? Aha. Hanyuma rero amakuru nyine uyu mwana bambwiye aho yari ari ko atamerewe neza. Umukecuru wari wamureraga aza kuvuga ko nyine adashaka gukomeza ko babana, ashaka ko agomba kumujyana nyine akamwirerera. Nuko rero mama wa ambwira uko bimeze, ndamubwira ati rero umwana muzane nanjye tubane, urere nta kibazo, yakomeza akaniga nkamushyira no mu ishuri, ariko umwana ntazabe nk'utagira umuryango. Nanjye nyine yambwiraga imibereho, nkumva nanjye anteye agahinda, nkumva nyine ubuzima bwe burambabaje. Yego. Niko kuvuga ati namurekaze mushyire mu bana banjye, tubane nyine nka murumuna wanjye, mushyire no mu ishuri akomeze yige. Amakuru yatugezeho nuko uyu mwana arwaye kandi arembye. Nk'abo bana n'uyu mwana arwaye gute? Uyu mwana akiza ahangaha yahoraga avuga ngo arwaye mu nda. Ubwo rero nkamushakira imiti nagashakiye n'abana banjye, tukanyine nkamuha, ariko ntibigire icyo bimumarira. Ubwo rero aho agiriye ku ishuri akomeza avuga ngo arataka mu nda, akomeza aribwa mu nda, aribwa cyane. Noneho ubwo
tangije ndamubaza ati se ubwo ntabwo byaba ari nk'ibyo byo ku ishuri byaguhindutse nuko nyine buri munsi akabita akagura n'igihe kiragera iki cyumweru turimo ni icya kabiri twatangiye urumva yafashwe ku isabato yashize ngo ni ku wa gatandatu nyine ariko ubwonko bwarangije afashwe nyine afatwa noneho arembye atengurwa kugira ngo ni malariya tumushakira imiti ya malariya urabona ntadi muri mituweli ni ugushakisha imiti nta na mituweli afite ubwo ngubwo rero tugushakisha imiti ndamuha imiti nyine twivurisha malariya ndamuha biranga kugeza na n'uyu munsi nakuze amuha n'imiti yo mu nda nkagira ngo ni inzoka ariko bikanga ariko kugeza ubu akanyara inkari bikantera ikibazo nkora ziravanze n'umuhondo n'umutuku bivanze kandi akamubwira ko umusani ituma ari kumeze noneho nkaba nigeze kumuganiriza ku kibazo yagize cy'ihohoterwa yakorewe na se noneho ndibaza ubu ngubu ntabwo cyaba ari ikibazo cyo mu nda cyongeye kimugarutse kubitewe n'ibyo yakorewe ubwo niko kuvuga ati reka nshishikaze umubyeyi we agira icyo akora amutangire mituweli noneho tube twajya kwa muganga bamusuzume bamugurushe bamucishe no mu cyuma bamurebe mu nda ikibazo yaba afite amakuru y'uko yafatwaga mu nda na papa we ufiteho amakuru ameze gute nawe yabimbwiyeho yuko yafashwe yuko nawe ubwawe mwakoranye ikiganiro hari ikiganiro twakoranye mbere arabisobanura yanabinyeretse rwose ubwo ngubwo mbyumvishije nanjye numva binteye agahinda nanjye ngira ishyaka ntabwo wari ubizi imbere ntabwo nari mbizi yari yarabihishe uyu mwana oya mama we nabimenye yakoze icyo kiganiro niho nanjye ntabwo nari mbizi ubwo ngubwo rero nuko nanjye nza kugira ishyaka ryo kuganiriza uno mwana ngo abimbwire neza nuko turaganira nyine tuganira nka mukuru waganiza ntiyagire icyo amisha namwe araza kubibibwirira nuko nanjye binteye agahinda nuko birambabaje nuko nyine ubwo nayo makuru nari mfite nuko nabimenye niwe wabimbwiye uyu mwana abimbwiye uko yakubwiye abikubwiye gute yambwiye yuko umwana yatangiye ise nyina akimara kugenda gushaka ubuzima yamusiganye na se ubwo umwana yari afite imyaka 8 yego ubwo rero umwana akajya mu nzu akaryama ubwo ise haziya mu gicuku yanasinze akaza kubita urugi rwaharyama ubwo ngubwo yarangiza akamusohora nyine ubwo akahita amujyana ku buriri bwiwe agatangira akamukorera akamuhohotera umwana akabuza induru yagerageza gutaka ngo akamupfuka umunwa ubwo ngubwo yarangiza akamubwira ati nunabivuga nibeshye ukabivuga ngo nzakwica ngo nice na nyogosenge ngo na nyoko naza mwice ngo ninagera nanjye nice. Nyuma yo kuganiriza uyu mubyeyi twahisemo kuganiriza uyu mwana kugira ngo atubwire bimwe mu byo yibuka ibyamubayeho n'uko byatangiye. Mu marira menshi iyo avuga ibyamubayeho aba ameze nk'ubyibuka nk'ibyabaye ejo. Amakuru witwa nde? Ngo tuyishimire Buriyera. Tuyishimire Buriyera. Buriyera. Ngo urarwaye? Urwaye ute? Uranumva mu nda n'umutwe birimo birakurya. Bikakurya hanyuma iyo ugiye kwihagarika biba bimeze gute? ngenda nkanyara inkari zijya gusa umutuku najya no kwituma bikaba bisa. Ntabwo bigeze bakujyana kwa muganga? Ntabwo bigeze bakujyanayo. Ugerageza utuganirize utubwire papa wawe atangira kujya agufata ku ngufu byagenze gute? yari yavuze ngo agiye mu kazi undi birangije njyewe nsigara niryamiye arangije araza yasinze akazajya najya kuryama akazajya akubita urugi yarangiza nakanga gukingura akavuga ngo agiye kuruca ngo ubundi ngo anyisangire. Ndangije ndakingura natazi ibyo ashaka ndangije ndakingura arambwira ngo ninjire hariya mu cyumba cye ndahinjira arangije arambwira ngo ninkuremo imyenda yose nambaye arangije
mfite ubwoba nshaka gutaka ahita mfata umuntu aravuga ngo nimbivuga ngo arahita anyica kuko imbere yiwe habaga hari koroshi n'urudodo akavuga ngo azajya nganwika ngo nimbivuga arangije aravuga ngo nindyame ndyama mfite ubwoba nkazajya nitira ankubita iki ndangije nkazajya ndyama ankubita uzakira hari ukuntu bigiye kugenda mu minsi mike cyane utangire kwivuza sibyo byarangiza byarangiza akahita ashaka gufata icyuma ngo nibyanga akaranyica buri munsi akazajya binkorera nabibwira najya kubibwira mu rugo najya kubibwira mu kanya gato turi kuganira hari akantu numvishe agasiga gukingira ngo papa wawe reka nsubire kuri uno mwana impora ngo papa wawe ngo yatangiye ngo kuguhotera nta muntu wigeze ubibwira kuva yatangira amwe mu mayeri y'umugabo yakoreshaga yasiga agakingiranye umwana wari ufite imyaka 8 kugeza ugize imyaka ingahe mukuru yageze hanze gute 10 kugira ngo bize kumenyekana hafi imyaka ine yose byamukoreye ihohoterwa sikari yaramugize umugore akambwira ngo nigende ngo mbeho ngaho arangije hari aho nagiye ni ibintu bibabaje aho bita Nyakabuye ndagenda njya gusura shangazi ndangije abona narakaye arangije arambaza ngo kuki warakaye ngo wabaye iki ndangije ndabimubwira arangije ahita anyaka nimero za mama ahita bimubwira ikibabaje kurushaho kugeza aka kanya nyuma y'uko uyu mwana amaze gutangaza ibyamubayeho papa we yahise aburirwa irengero kugeza n'ubu ngubu ntabwo aramenyekana aho yihishe cyane cyane ko uyu mwana afite uburwayi burimo kunyara amaraso ndetse akituma n'umusarani w'amaraso akaba akeneye ubuvuzi umuntu wese wakumva iyi nkuru akumva imukoze ku mutima yagira icyo afasha uyu muryango ndetse akareba nawe mu rugo iwe uko bimeze agasuzuma abakozi birirwana n'abana be uko biba bimeze